Maze rero mwokagira Imana mwe, hari inkuru numvise nagize gutya. Byari saa 12 muri uno mudugudu wa Kagorogoro, ngo harimo abagabo bigize nabi, bamwe bita ngo ni abarembetsi. Murabazi, bamwe batunda amaforode, bamwe bagira gutya bagatunda forode, bamwe hariya nka hariya ku mupaka, hariya za Gatuna, inshuro nyinshi bajya babafatirayo. Yewe na leta y'u Rwanda yafashe umwanzuro wo kuzajya ibarasa, kuko abo bantu uzi ukuntu bameze, bitwara nabi, ni abanyarugomo, kuko rimwe na rimwe n'iyo ucunze nabi bagakubitana nawe akajosi bagakura. Ubwo rero mwene Cyene Muzambizi Ndakirura. Kiba kigize gitya, cyari gifite agacu k'amabandi bari baribumbiye hamwe, bageragamo byari ibisore by'inkorokoro bigera muri 5. Dore ku munsi umwe bazakagende bajye kwikora za kanyangari ya za Gatuna iyo ngiyo. Si bambutse hamwe mu rufunzo. Leta y'u Rwanda nayo kikanuyera irakanuye, kandi bari baratanze ko bari baravuze yuko nta muntu n'umwe wemerewe kujya gutunda ibyo biyobyabwenge hanze y'igihugu, mu rwego rwo kugira ngo duce urugomo rukorwa n'abo bantu bagira gute bikorera ibintu bitemewe, ibicuruzwa bitemewe muri iki gihugu cy'u Rwanda. Reka umunsi umwe icyo Cyene Muzambizi icyo nge mubwiye kizagatware rurya rwene nunzasye kiriya gihungu cyo cyitwa cya yahaye icyo ngicyo cyo kwababona nge aho ngaho cyagize gutya biragenda byambuka hakurya bijya. Urabizi ko iyo ugezeyo hari ukuntu ngo muri kiriya gihugu cyo mu Bugande bagira batya ngo bakagusogongeza. Ubwo si kanyanga? Za kanyanga izo ngizo nyine. Nuko reka umunsi umwe bazakagende bagiye kwikorerayo, kandi bazi neza yuko leta y'u Rwanda babujije. Ya bindi bavuga ngo nyamwanga kumva niyagize guce ntiyatsinze no kubona. Baba barambutse baragenda tayari babirosheyo. Binjire ku muryango wa mbere. Urabona bya hari ibikombe binini bakunze kubyita icy'abakosi baba badahiyemo. Baba kanyanga ni muyizi imwe yayindi koromura hano urayimira ngo ukumva ururimi rwenze gusa. Abo bahungu cyo reka bazakayifate bayigotomere guru bibagirwa icyagize gute icyabajyanye. Dore kumwe bazagaheke za nzoga zabo barimo bambuka ku mupaka, baca mu nzira y'ubusamo, baze nibagera harya hakuno urenze za Mayengo urahabona, wowe urahazi hari insina nyinshi cyane aho ngaho muri urwo urenze bagire batya basange mudugudu yabatanzeho amakuru. Mudugudu umwe Karegeya n'umuzi ndamuzi, uriya mugabo uvindimwe na nyina wabo wase wa nyirakuru wa Murwanashyaka. Karegeya uwo nguwo ubu niwe usigaye ari mudugudu. Cyoreka mudugudu azakamutaga amakuru, ariko ko mupinga iyo nkuru ni original. Tekereza inkuru yanatambutse ku ntunza kuri radiyo. Nuko rero ubwo Karegeya ubwo yari yamaze kubatangaho amakuru ko bikorera ibyo bintu bitemewe babyinjiza mu gihugu cy'u Rwanda. Dore ku munsi uwo munsi babafate kaci bose baborewe, babatware kuri sitasiyo ya polisi babafunze. Babafunze iminsi ngahe? Iyo 3. Cya gihungu cyo mu mpinga se ko ngira ngo gifite umugore n'umwana, ubwo bari babayeho gute? None se hora wumve nyine icyo cyene Mozambique. Wari uzi ko aricyo cyanabafunguriye ngo bagize gutya agasitasiyo ka polisi ngo kari hakugi gatoya. Agira gutya ako kugi baragaciye baza gutoroka nijoro baraciye. Cyo reka icyo gihungu cyene Mozambique icyo ngicyo ntikimaze kumenya ko mudugudu wa Karegeya ari we wagize gute wabatangiye amakuru. Ubwo muzi cyabaye kuri mudugudu, yaragiye akorakoranya abo bapampe biwe bose. Aya wavuze ngo nabarembetse. Abarembetse bamwe bikora za kanyanga amaforodi. Yego. Najyaga mbyumva ku maradiyo. Iki kintu ni ukuri pe. Uretse kuba byonyine leta y'u Rwanda nayo yacanye ku maso, nta bintu by'imijenjeko, urumva rwose pe, nta bintu by'imijenjeko, nicyo kintu mbakundira. Bazakagire batya nibamara kumenya ko bacitse batorotse, mu gihe bari barimo bagishakisha. Harya ubwo narengeze hera aha bo yego nari nyimo nyikomeza. Muri icyo gihe bari bakirimo gushakishwa, cya gihungu cyene Mozambique icyo ngicyo cyarakugendeye gikorakoranya ba bantu bacyo babarembetse bagenzi bacyo batorokanye. Reka bagende bakora agashya mudugudu, inzu ye mudugudu. Oya ntibayitwitse, byibuze niyo bayitwika bijya gusa nabyo. Bagize batya mudugudu yarabyutse asanga inzu ye bayujuje igishahuro cy'amabyi. Amabyi? Amazirantoki. Amazirantoki. Aya ngaya tubona. Yarabyutse mudugudu azize icyo kintu cyo kubatangira amakuru gutyo. Yarabyutse asanga inzu ye bayujuje igishahuro cy'amabyi. Ko yari amabyi mashyashya mashyashya akinashyushye. Anjye mutaziheza nabona. Ntugire ngo bagiye muri tuwarete baravidura. Nawe nyumvira ibikorwa by'urugomo bisigaye biriho kuri ubu ngubu. Amabyi. Iyo nkuru yaratambutse cyane iravugwa, yababaje abantu benshi cyane. Ari naho ku bahanga mu basesenguzi b'inkuru ndetse n'abantu bagirimuwe abayobozi b'inzego z'ibanze bavuga bati ni gute hashyirwaho ingamba zo gucungira umutekano ba mudugudu. Abayobozi b'inzego z'ibanze bahura n'akaga. Si ubwa mbere tujya twumva ngo ba mudugudu babivuganye bakubiswe bazizwa iki? Gutanga ngo amakuru. Bamwe bakabaroga bagapfa babaziza iki? Ngo gutanga amakuru. Rero njye ku bwanjye ndetse n'abo banyamakuru babaraga iyo nkuru, banditse iyo nkuru, barimo basaba ko mu by'ukuri leta y'u Rwanda yashyiraho uburyo bwo kuzajya icungira umutekano ba mudugudu. Njyewe n'abana ba mutwara sibo nuko na ba mutekano nuko, kuko iyo utanze amakuru gatoya ukayatanga kuri abo bantu bagize gute b'inkozi z'ibibi gutyo, birangira bakugambanye bakakwivuga. Nuko nguko inkuru yari imaze, nuko inkuru yari imeze. Nk'abantu mwe nshuti zanjye bavandimwe, ni ukuri pe, tureke ibikorwa by'urugomo. N'iryo tende ugatende ugashyiramo tukawo, sibyo? Gashiremo. Ibikorwa by'urugomo rwose ntabwo ari byiza. Kugeza na n'ubu ngubu abo izo nkozi z'ibibi baracyazishakisha, barazibuze, ntabwo baratarwa muri yombi. Yarabyutse asanga inzu ye rwose bayitaye igishoro cy'amazu. Amakuru yanyu. Amahoro. Ese aho ngaho muri mubi. Amahoro muzehe. Turi kuganira dusoma ako gacupa buke bwajye hano buke. Kubaka kariya kazu kasenyutse. Ariko ngiye kwegera mudugudu urebe ko yemerera kukubaka. Ariko mumuhe n'abagizi ba nabi hariya imbere bamubise igikoni baravuga ngo ubwo si babarembetsi twavugaga urajya kubaka kandi leta aba nari bo babarembetsi Gahagama yavugaga bagiye kwikorera muture hariya mwana jana sogoko bose haranahuye n'abagizi ba nabi. Ihangane umuhangire abarembetsi bamuganira komera barabikurikirana. Ihangane komera byari bikomeye. Ngayo nguko rero, ngayo nguko inkuru nuko nguko yari imeze. Nuko rwose niyo ya nkuru bavuga ngo umudugudu wawe rero gusenya. Dore ngayo nguko bise byigaragaza ku kiganiro. Noneho ku manywa y'ihangu. Ubwo si bwo ahereza y'aba barembetsi yewe numiwe pe. Nuko nguko rero inkuru yari imeze, ni abavandimwe mwe. Nuko nguko.